Nshuti bavandimwe bakunzi ba Imbuto TV 1, dukomeje gushimira abakomeje kudukurikirana, bakomeje gukurikirana ibiganiro byacu ku munsi ku munsi. Tuboneyeho no gusaba n'abatarakora subscribe kugira ngo bayikore, kugira ngo ibiganiro byose tuzadukorera hano bazaza babibona. Uyu munsi tugiye kuganiriza umukomediyani wacu, umuntu wamenyekanye cyane muri komedi z'umuco nyamurenge. Tugiye kumubaza ibibazo bikeya mu bijanye n'umuco nyamurenge, ahubwo aratangira atwibwira, aratwibwira biri full, kubera ko we ni umunyamurenge ukina umuco w'imurenge. Urumva ibintu bijanye n'umuco baribwirana birambuye. Reka tukwakire, muvandi. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ruremesha Bose, ndi umusinga wo ku Ndondo, aho bita kuri Gongwa. Muzehe bamwita Isake wa Gahanzi, Gahanzi wa Ruketana, Ruketana wa Kagabo, Kagabo ka Seburegeye, Seburegeye wa Kirumugabo, Kirumugabo wa Bujumba, Bujumba wa Burora, Burora wa Musana. Wow. Mwumva ko umukomediyani wacu ari uw'umuco ndetse anawuzi cyane. Umuntu wibwirana gutyo aba afite icyo azi kabisa. Tugiye kubaza ibibazo bikeya bijanye na komedi zawe. Ni gute watekereje kuba wakina umuco nyamurenge? Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Njyewe maze kuva imuhira, maze kuva ruguru ngeze ino, nasanze abantu barataye umuco cyane, bintera kuvuga ngo mfungure channel yanjye yitwa Gongwa Yacu TV, ncishaho nyine ibintu ibiganiro nyine byo kwibukanya iby'iwacu. Murakoze. Nimba waragenzuye abantu bino, ni nkihe muco wabonye badakurikiza w'imurenge? Ni nka gute wabonye ko bataye umuco? Urakoze. Umuco urebye mu ngeri zose bataye umuco. Urebye imico y'iwacu, uko tuvuge nk'uko abasore bitwaraga, ari ab'abakobwa, ari ab'abahungu, uko abamama, ababyeyi bacu bitwaraga, uko abapapa n'abasaza bacu bitwaraga, biratandukanye kabisa n'ibyo bari hano. Ubu tubwira example z'abantu bahindutse muri izo nzego. Nawe wenyine uza ubibona, nawe wenyine hari ibyo uza ubona. Iwacu nta mumama uza wambara ikanju. Ibyo bintu ntibibaho. Amakanju ni ay'abamama ba hano. Nta mukobwa w'iwacu uza wambara ipataro. Nta mukobwa w'iwacu uza w'imyaka 18 uza wambara ijipo y'umwana w'imyaka 8. Ibyo bintu ntibibaho. Nta muhungu w'iwacu uzu ugira umusatsi kuwa bampaye. Umusatsi udafite furu, nimba bari sinzi nuko bazabyita. Ibyo ngibyo urumva ni ibintu byerekana kuko nyine hari itandukaniro ry'umuco w'iwacu n'umuco wa hano. Iyo si imico y'abanyamurenge, ni imico badukanye nyine yino. Urakoze. Murumva ko abantu bataye umuco, abagore barabumva, abasore n'abakobwa barabumva. Abagore bazabambara amakanzu bagenda babireke, kubera ko bitari iby'umurenge. Umukomediyani wacu niko tubwiye. Numvishije muri komedi zawe uvuga nk'abayumbe. Upinga abayumbe cyangwa se bagisira imbere? Urakoze. Njyewe abayumbe cyangwa ibisirimberi ntabwo mbapinga, ahubwo abo mpinga ni barya batari abanyakuri. Ariko umuyumbe n'uwa hano baratandukanye pe, bafite itandukaniro cyane. Ni nka gute wabonye batandukanye? Ukuntu batandukanye, abanyamasengesho b'iwacu ba ruguru muhira bagendera, bagira discipline, barubaha, bakubaha gahunda z'itorero, bakagendera mu mategeko y'itorero, bakagendera mu mategeko y'abayobozi uko babayoboye. Ariko aba hano ni ibyigenge. Ibyigenge. Ni ibyigenge, ugasanga ashobora kuba anasenga koko, ariko imyitwarire yiwe mbese bigatandukana cyane. Mbese muri makeya ntabwo bagendera kuri gahunda y'itorero. Nicyo mbanengera. Noneho nabonye muri comedy zawe cyane cyane, mperuka kureba agacomedy ejo bundi wakoresheje kuri telefone. Kubera ko wowe nyine uri umukomediyani w'umuco cyangwa se iby'ubukomediyani ubizi, uraza kuduha nk'akantu k'iminota nk'ingahe waba ukoshanyiriza kuri telefone? Nta kibazo. Sawa, wakadukorera. Noneho ngiye kuvuganaga na manyana yanje, dukoshanyirize kuri telefone. Mwaramutse, mubyutse gute? Oye, natwe turabyutse, ni imbeho gusa, imbeho yahaye muri iki gihugu. We nari nguhamagaye kuri irya gahunda ya rwa rubanza rw'abana. Oyaye, ni ukuri tugomba kurangiriza ibintu ahangaha, nta mpamvu zo kuja nta mpamvu yo kuja kwica ibintu ngo ukuga rubanda rwo nico rushaka, bakeneye kuza kwirirwa n'umuntu w'umugabo uza wama uva mu nzu igicuku ngo araje ngo ngo hari urubanza hariya, hari urubanza hariya, iboga nuko ntibohabe nubwo twokoresha amafaranga angana gute, ibihumbi n'ibihumbi, nico baba bakeneye, ariko tugomba kubirangiriza ahangaha ngaho, tuvuge turangize ibintu ahangaha kuri telefone, birangire. Urakoze. Umukomediyani yacu murumva ko atunganye kabisa, murumva ko ibintu z'umuco yagiye gutangira gukina komedi z'umuco abizi, cyangwa se yaramenye umuco, yarabajije umuco, yarawumenye. Reka tugushimire cyane kuba wabanye natwe. Murakoze cyane kudutumira. Wabwira abantu aho bagusanga se cyangwa ku mbuga nkoranyambaga zawe ukoreraho? Ibyo biganiro byanjye cyangwa se filime zanjye zica kuri channel yanjye yitwa Gongwa Yacu TV. Ushobora no kunsanga kuri Facebook. Hari inama cyangwa ibitekerezo ushaka kuduheza wadusanga kuri WhatsApp. Ni aho ngaho. Sawa, urakoze cyane kubana natwe, dushimira n'abakomeje kudukurikirana ku murongo, abo twabanye n'abatarakora subscribe kugira ngo bakore subscribe, kugira ngo ibiganiro byose tuzatugirira hano bazaza babibona. Ndabizi ibiganiro tuzadukorera hano bizaza bibaryohera kandi bizaza bibaha ubwenge bwinshi. Murakoze cyane, tubonane ubutaha. Murakoze.